turashimira Imana yaduhaye uyu mwanya wo guhimbaza iyubire imyaka 75 y'i paruwasi ya Birambo nkuko Padiri mukuru yabidusobanuriye kandi tumushimira ko hamwe nabo bafatanyije badutumiye kugira ngo tuze dusangire nabo ibi byishimo batabyiheranye bonyine kugira ngo kuko twishimire koko ingoro y'Imana mu bantu Imana izabana nayo nabo bakabana nayo. Iparuwasi ya Birambo uwavuga amateka yayo byakwira bugacya ariko ntitwabura kwibutsa ko ubwo yashingwa mu mwaka w'igihumbi 1947 yashinzwe kubera ko abari bayoboye kiliziya icyo gihe babonaga ko abakristu abaturage bari batuye aha muri iki gice cya Budaha Nyantango ndetse babyitaga na Rukiga bari bakeneye kugezaho ijambo ry'Imana. Iyo nyota bari bafite bayigaragazaga bakora urugendo rurerure bajya aho misioni zari ziri hafi aha ngaha hari abajyaga i Kabgayi hari urugendo rurerure hari abajyaga i Kaduha muri diyoseze ya Gikongoro y'ubu ngubu hari n'abajyaga i Muyunzwe aho hose hari kure hari urugendo rutuma bagenda amanywa n'ijoro ndetse bakanarara mu nzira ndetse harimo n'ingorane zo kwambuka Nyabarongo no kwambuka Mbirurume. Ibyo byose abayobozi ba kiliziya barabibona babona ko ari ngombwa gushinga iyi misiyoni ya Birambo yaje ku paruwasi ya Birambo. Nkaba rero mboneyeho gushimira wari musenyeri w'icyo gihe icyo musenyeri Rolande Primoz ni wari umwepisikopi umwe gusa icyo gihe mu Rwanda ushinzwe vikariyati y'u Rwanda wemeye ko cyangwa se agasaba Padiri Bera bakaza hano mu Birambo kubashinga misiyoni baturutse muri ayo maparasi yane nababwiraga yari kure. Ugashimira abapadiri bose bitanze mu ntangiriro batubwiye cyangwa se nababwiye witwaga Padiri Moise baje no kuba Padiri mukuru ni umuntu uzwi cyane muri iyi paruwasi ya Birambo kuko uretse no kuba yari Padiri mukuru yari n'umuntu wagerageje guteza imbere abaturage b'aha ngaha abigisha imyuga inyuranye irimo y'ubwubatsi n'indi ari nako abatoza kumenya gutura neza kumenya kubaka amazu bashakaje amategura cyangwa se bakisha amatafari ni umuntu wabaye ingirakamaro muri aka gace ariko n'abandi bose bafatanyije nawe. Ndashimira abepiskopi aho diyoseze yanyu ndibereyeho ari nayo paruwasi ya Birambo ibarizwamo uko bagiye basimburana bakomeje kuba hafi y'iyi paruwasi ya Birambo. Ndashimira nyine abapadiri ko bagiye basimburana batubwiye abapadiri mukuru bayibayemo ariko babaga bafite nabo bafatanya ababungirije ubwitange bwabo kugira ngo ingoma y'Imana yagere hose muri iyi misozi ikikije Birambo. Ndashimira kandi n'abihaye Imana abayozefiti umuryango w'abayozefiti nabo baje gushinga urugo rwabo muri iyi paruwasi ndetse n'ababikira abasomusiyo kuko nabo bagize uruhare rukomeye biyogeza butumwa mu iterambere cyane cyane ry'uburezi ariko no kurengera amagara y'abantu. Ndaza no kwigarukaho mu kanya. Iyi paruwasi rero ya Birambo nk'ahandi hose mu Rwanda nayo yahuye n'ibizazane n'ingorane mu gihe cy'amateka mabi y'igihugu cyacu igihumbi kimwe magana cyenda 94 ndetse bari abapadiri icyo gihe ahangaha n'abihaye Imana baricwa ariko turashimira Imana ko ibyo byose nyuma y'ayo mateka mabi
Prasi ya birambo yongeye kwisuganya yongera kubaho none kwe tunyu umunsi duhimbaza ibire imyaka 75 bibayeho muri imyaka 75 iparuwasi yageje ku bakristu n'abaturage muri rusange kuri byinshi mu iterambere rya roho ariko n'iry'umubiri ibyo tukaba tubishimira rero tubishimira n'Imana yatumye bigerwaho Prosi ya Birambo tunayishimira ko yogeza butumwa aro yagereye yakomeje kujya itanga n'umusaruro mwiza w'abakristo nyine bayibutse Imana ariko n'abana bayo bagiye biyegurira Imana udufite abapadiri bavuka muri Prosi ya Birambo barenga 13 nabihaye Imana banyuranye benshi b'abafurere n'ababikira mu miryango inyuranye hano mu Rwanda ndetse n'abakora ubutumwa hirya no hirya ku isi ibyo byose ni umusaruro mwiza dukesha iyi paruwasi ya Birambo umukristo uhagarariye abandi yanabigarutseho avuga ko iyo biri muhimbaza imyaka 75 yanabafashije kwivugura mu bukristo nibyo koko guhimbaza yubile na nabigarutse no munyigisho guhimbaza yubile ni no gufata imigambi mishya yo gukomera ku Kristo ubwo rero yubile nabi yabifashijemo turabifuza gukomereza aho ngaho kandi yubile ikabafasha no kurushaho kumva ko mugomba kwibakira paruwasi yanyu nabyo turabibona mu bikorwa binyuranye mugenda mugaragaza abantu kuri paruwasi ubwayo ndetse no mu masantrale yigize muri iyi myaka ya mubanga mwakoze byinshi tubashimira mu kwibakira paruwasi byo kwibakira amakiriziya ya za santrale zanyu gakeka ko n'izisigaye zitarubakwa mu bifite muri gahunda nyagana na padiri mukuru akabwira imigambi mufite ibyo byose mubikomereza aho ngaho ibyo byose bituma koko ubukristo bukomeza kutubyarira ubuvandimwe nyabwo tubishyire mu migambi yacu kandi dufashwe n'Imana tuzabigeraho yubire nziza y'imyaka 75 ubwo twabivuze umuntu abateye intambwe akataje padiri mukuru nawe yabyivugiye ko paruwasi yanyu ibaye ubukombe ndetse ko maze no kugira abuzukuru ubwo nabuzukuru z'abazaza n'ubuvivi buzaza mukomereza aho ngaho rero cyane cyane bashishikariza no kubikora munareba berekeza amaso ku cyerekezo cy'ibyo ubutumwa twabahaye cyo kugira ngo dukomere ku bumwe n'ubufatanye twubaka umuryango uhamye kandi wita ku burere bw'abana n'urubyiruko rwacu ibyo byose nimubigeraho bizadufasha kugera mu rwego Kristo nyabwo bizadufasha gukomeza gutera imbere kuri roho no ku mubiri ndashimira abakristo bavuka muri paruwasi ya Birambo muri Kigali n'ahandi ko namwe kuba namwe mwaje kugira ngo mufatanye n'abanyu kugira ngo muhimbaze yubire nziza y'imyaka 75 paruwasi yanyu imaze mujye mukomereza aho ngaho ndetse n'umuntu ko kuyubaka tuvuga namwe mujye mugaragaza uruhare rwanyu niba ukabyibagirwe ubundi baravuga ngo amazi arashyuha ariko ntibagirwa iwabo wabeho mukomeze rero mufatanye n'abakristu kubaka iyi paruwasi yanyu nziza ndagira ngo nshimire nyakubahwa meya w'akarere kacu ka Karongi nabo bazanye kuba mwaje kugira ngo bifatanye natwe muri ibi byishimo byo guhimbaza yubire nk'uko mubivuze mu ijambo nyakubahwa meya ubufatanye bwa maparuwasi yacu ari mu karere ka Karongi ni ngombwa kugira ngo dufatanye kugira ngo twubakire umukristo mwiza ariko twubakire n'umuturage mwiza
tubifatanyije twese mu bikorwa binyuranye birimo uburezi birimo ubuzima birimo guharanira iterambere dufatanya twese ibyo nyakubahwa meya tuzakomeza kubifatanya tuzakomeza kujya inama no kungurana ibitekerezo mu byatuma umuturage wacu umukristo wacu amererwa neza kandi kuko biragaragara muri iyi paruwasi ya Birambo nkuko nabiva kuva muri iryo terambere kuva icyo gihe ishingwa mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na karindwi yakomeje kwibanda cyane cyane mu by'uburezi n'uyu munsi biracyagaragara paruwasi ya Birambo ni imwe mu maparuwasi dufite muri diyosezi yacu ya Nyundo ifite amashuri menshi dufatanyamo na leta dufite ibigo 26 bya kiliziya gatolika dufatanyamo na leta kugira ngo tugeze ku bana bacu uburere bwiza ibyo bigo byose rero nyakubahwa meya tuzakomeza gufatanya kugira ngo abana bacu babone uburere bukwiye buzafasha kwigira akamaro ejo hazaza ndetse n'aho imiryango yabo paruwasi ya Birambo irimo n'ibigo bibiri nderabuzima nabyo dufatanya na leta bikaba nabyo ari ibigo bidufasha kugira ngo nyine tubungabunge amagara y'abaturage nabyo tuzakomeza gufatanya kugira ngo bikomeze bitange serivisi nziza inogeye abaturage bacu kugira ngo duhashye indwara zishobora kuvugariza nk'uko mubisabye kandi natwe tuzakomeza gufatanya namwe kubisaba abaturage bacu n'abakristu bacu kwihutira kubona mituweli kugira ngo abashe kwivuza neza kugira ngo abana bagire imirire myiza kugira ngo mbese muri rusange abaturage bacu bagire ejo he bazabone ejo heza abatunganiye kuko iyo dufite abaturage bameze neza natwe kubagezaho inkuru nziza biratworohera biradufasha mugarutse ku kintu gikomeye natwe tudahema kugarukaho cyo kugira imiryango myiza ibanye neza idafite amakimbirane kuko iyo imiryango ibanye neza nyine na ya nkuru nziza iroroha kuyivuga ko tuba tubwira imiryango igerageza gufatanya koroherana kurera abana neza nabyo nyine twagarutse mu cyerekezo cyo kugeza ubutumwa twabahaye tubasaba kugira imiryango ihamye yita ku bana no ku rubyiruko abana bacu bakeneye ko tubaba hafi kugira ngo bategure ejo heza habo urubyiruko rwacu dukeneye ko turuba hafi kugira ngo turufashe guhangana n'ibihe turimo birimo byinshi bishobora kururangaza ariko inama z'ababyeyi z'abayobozi muri kiliziya no muri leta akaba ari ngombwa kugira ngo tubafashe kugira ngo nabo bagire bitegure kuzagira imibereho myiza no gushinga ingo nziza numva ntavuga byinshi kuri uyu munsi byavuzwe mu magambo anyuranye mu ndirimbo mu mbyino no mu gitambo cy'ukarisiya tuvuyemo gusa mu ijambo rimwe nanjye ndashaka gushimira abateguye uyu munsi abateguye neza bagenze neza ndetse n'Imana yaduhaye umunsi mwiza ikirere cyiza ibyo byose ntibyerekana ko iyi yubire ya paruwasi ya Birambo y'imyaka 25 tuyishimiye twese ndashimira abana bamaze kutwereka ibirori binyuranye mbereye ku bana b'ikavumu batubwiye umuvugo mwiza batubwira ko babonye igitangaza cy'ibire imyaka 25 batubwira ko kwishima bikwiye kandi biri mu gihe impanuro zabo nubwo ari abana zarimo inyigisho nziza kandi ikomeye bampaye ubutumwa bwo kubasuhuriza umukambwe wacu Musenyeri Alexis Habiyambere bana bacu nzamubasuhuriza kandi nzamugezaho ibyishimo
byanyu nzamubwira ko mumukumbuye ariko buriya nawe hari arabasabira muhumure bafite ku mutima ndashimira n'abana bo muri santrali ya Rugabano nabo mu mbyino yabo batwibukije nabo byinshi kandi binyuranye baducengera n'akadiho nyine ko mwabibonye batwibutsa nyine ko Imana iri muri twe rwagati yifuza kubana natwe yatwibutsa bati dore ingoro y'Imana mu bantu izabana nabo nabo bazabana nayo bana bacu birugabano namwe mwakoze kuduha ziriya mpanuro no kutwibutsa uko dukwiye kubana n'Imana yacu ndetse no kubana natwe hagati yacu ababyeyi ndabashimiye namwe abatangamundu bo mu birambo imbyino yanyu iradususurukije twese mubonye ko hafi ya twese twari tugiye guhaguruka twese kugira ngo tujyemo kubera ko mudushimishije mudususurikije mutwereka uko mwishimiye yubire ya paruwasi yanyu y'imyaka 75 ngira ngo rero mbashimire mwese ariko ntibagiye no gushimira ibitangazamakuru turi kumwe Patrice TV na Radio Maria Rwanda ubundi navuze n'abandi nabo batumye yubire yacu ya paruwasi ya Birambo irenga imbibi za Birambo ikarenga diyosezi yacu ya Nyundo ikamenyekana n'andi hose ku isi namwe turabashimiye uyu musanzu muduhaye n'ibyishimo muduteye mutuma yubire yacu imenyekana hose basaserdoti bihaye Imana nyakubahwa meya n'abandi bayobozi muri kumwe bavandimwe mwese wa paruwasi ya Birambo ntabwo nakomeza kuvuga byinshi ndagira ngo gusa nongere dufatanye dushimire Imana dushimire abatangije iyi paruwasi n'abakomeje kuyikoramo yogeza butumwa ariko ngana ku musozo nshimire na Padiri Mukwiye Fideli waje kwifatanya natwe kuko bambwiye ko igihe twahimbazaga biri imyaka 50 iyi paruwasi n'abari bwe yahabwaga ubupadiri ubwo rero n'abari muri yuvire ku rwego rw'imyaka 25 nawe turamushimiye kuba yaje kwifatanya natwe mwese mwese rero Imana ikomeze ibarinde umugisha wayo basesekareho tuzongere guhurira ahangaha duhimbaza yubire imyaka 100 ya paruwasi ya Birambo murakoze murakarama amashyi menshi amashyi dushimira umwepiskopi wa diyosezi yacu ijambo ryiza ryuje impanuro n'ubutumwa atugejejeho kuri uyu munsi twizihiza yubire imyaka 70.